Haleluya. Dukomeje kuguma mu rugo kandi dusenga dushimira Imana ko ikomeje kubana natwe. Imana ishimwe kubw'igihugu cyacu kubera ko igenda yongera umubare w'abakira kiriya cyorezo cya COVID-19. Mu makuru mperutse gusoma mu kanya ku kinyamakuru Igihe nuko nta muntu kirahitana. Niba rero hari ibihuha byari biri gukwirakwira, ndagira ngo ibyo bihuha ntimubihe agaciro kuko nabonye muri iyi minsi byihuta cyane. Ariko kandi ikindi nabonye nuko umubare w'abantu bakira harimo ikinyuranyo cy'abantu babiri gusa hagati y'abakira n'abantu bakirwaye. Ibyo rero bidutere gushimira Imana kuko amaso yayo akiri ku Rwanda, ndetse bitume tunarushaho gusengera igihugu cyacu, dusengere n'isi yose kubw'abantu bababaye kubw'iki cyorezo ibihugu byugarijwe cyane. Mboneyeho kandi muri uyu mwanya kubamenyesha iki kintu, ntihagire umuntu uwo ari we wese ubayobya, ntihagire umuntu uwo ari we wese ubabwira ngo yahawe ubutware bwo kuvura coronavirus ngo abayobye mu byemere. Muzi amakuru y'agasatsi atambutse mu minsi itambutse ngo muri Bibiliya dushakiremo ngo ni umuti wagaragaye. Muzi kandi n'ibindi mwabonye n'ibindi mwumvishe byose muri iyi minsi itambutse, ibyo ntibibayobye. Ndagira ngo mbibutse icyo ijambo ry'Imana rivuga. Hari icyo ijambo ry'Imana rivuga muri iyi minsi. Iyo urebye muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 23 haravuga ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye ibyo bitaraba. Nuko ijambo ry'Imana dusoje tuvuga ngo tubibabwiye bitaraba. Nubwo hari bimwe byatangiye kugaragara, ariko iri jambo ryagaragaye ibi bintu bitaraba. Mureke rero muri uyu mwanya tugume mu mutuzo, dutegereze Imana. Ariko mbere yuko twumva ijambo ry'uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana yacu, tuguhaye uyu mwanya kugira ngo ukomeze kuwukoresha uganiriza imitima ya buri muntu wese, aho twicaye mu ngo zacu, aho dukurikiranira iri jambo. Utuyobore, udushoboze, duteze amatwi cyane kugira ngo tubwire icyo uvugana natwe muri uyu mwanya. Amen. Dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya mbere umurongo wa 18 tugeze ku wa 19. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na ba sekuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Yesu Kristo. Amen. Dusome kandi mu kuva igice cya 12 umurongo wa 13. Kuva igice cya 12 umurongo wa 13, ijambo ry'Imana riravuga ngo ayo maraso azababere ikimenyetso ku mazu murimo. Nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nta cyago kizababaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa. Amen. Yesu ashimwe. Aya magambo dusomye, ubwo Imana yavugiraga mu mugaragu wayo Petero kuyandika,
yariho abwira abo yandikiraga ikintu cyitwa kwera mu ngeso. Amen. Ariho abamenyesha, abigisha iri jambo, byabaye ngombwa ko abanza kubereka aho kwera kwabo guturuka. Abanza kubereka aho kwera kwabo guturuka. Ijambo ry'Imana uyu munsi ririho rishaka kongera kutwibutsa aho kwera kwacu guturuka. Arangije ari kubabwira aya magambo, nanjye byanteye kongera kugaruka, numva ntaceceka kongera kubabwira ku bya Pasika. Muzi impamvu? Nuko Pasika ni inkuru nziza ituma abantu bari bari mu majune, ituma abantu bari bihebye bongera gusubiramo imbaraga kuko Yesu yanesheje. Amen. Dufite ibyiringiro by'uko natwe Yesu atuneshereza. Ibi rero byose bitumye uyu munsi ijambo ry'Imana rimanukira kutubwira kuri iyi nsanganyamatsiko igira iti agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Ijambo tugiye kuganiraho muri uyu mwanya ni ijambo rivuga ku gaciro k'amaraso ya Yesu Kristo, kuko kwera kwacu, gutsinda kwacu, kunesha kwacu bituruka mu gaciro k'amaraso ya Yesu Kristo. Kubera icyo ari ngombwa ko tuganira kuri aya magambo? Impamvu ni iyihe aya magambo uyu munsi atumanukiye? Impamvu ya mbere, uyu munsi ijambo ry'Imana rigamije kukwibutsa ikiguzi cyatanzwe kuri wowe. Kuko kugira ngo uhinduke uwo uri we uyu munsi, kugira ngo witwe umwana w'Imana, kugira ngo ugire agaciro mu maso y'Imana, hari uwakwisuriye, hari uwakwitangiye, hari uwahagurutse yemera kwishyiraho ibyo undi muntu uwo ari we wese atabasha. Haleluya. Niba ushaka kumenya icyo ibi bintu bisobanura, ufata umwanya wicare urebe indirimbo ya 415 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Uraza gusanga iriya ndirimbo turirimba ivuga ngo turashimira Imana yuko twavukiye ku ngoma y'umwami Yesu Nyirimbabazi. Naho bituruka mu gaciro k'amaraso ya Yesu Kristo. Kuko iyo ukomeje iyo ndirimbo igice cya kabiri kiravuga ngo ubu uyu munsi iyo tutavukira kuri iyo ngoma ya Yesu Kristo, baba badutapfunira itabi, baba badukorera ibintu ibyo ari byo byose bimeze ukuntu bidahesha Imana icyubahiro, tuba turi ku ngoma ya Satani, ubu tuba twihebye. Impamvu ya mbere ni uko uyu munsi Imana iriho ishaka kukwibutsa ikiguzi cyatanzwe kuri wowe. Impamvu ya kabiri ni uko ijambo ry'Imana rishaka kugira ngo nawe isezerano rikomoka muri kino kiguzi cy'agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo, isezerano rikomoka muri icyo kiguzi uraramuka uryubahirije uzabaho, ariko nutaryubahiriza ubyange ubyemere uzarimbuka. Ubundi iyo turi kuvuga ku kuzuka kwa Yesu, kimwe mu bintu abantu batakwibagirwa ni umusaraba. Umusaraba. Ijambo umusaraba ni ijambo ubundi abantu muri iki gihe bakunda bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi, batariho bavuga uyu musaraba Yesu Kristo yabambweho, ahubwo bariho bivugira gusa iby'imiruho n'ibibazo n'akaga bagenda bahura nabwo muri ubu buzima. Nuko abantu muri iyi minsi bafata umusaraba. Ngo uzaba uri kugenda wumve umuntu w'umubyeyi ukuze ari kuganira mugenzi we akamubwira ngo mfite ikintu cy'ikirwara cyamfashe kiza kigafata muri runo ruhande kikaguguna giturutse hasi kikazamuka kigafata hano nkumva birenganiye aha,
noneho yaba ari kuvuga ibyo ngibyo mugenzi we akamubwira ngo ihorere, ceceka, ihangane, ndumva ari umusaraba wikoreye ukuremerereye cyane. Donc ijambo umusaraba ni ijambo ritangiye guta agaciro kuko abantu bariho barihuza n'iby'ibibazo byabo bibereyemo. Ugasanga umuntu afite umugabo yita ngo ni umusaraba we, ugasanga umuntu afite abana yita ngo aba bana bambereye umusaraba. Sinkibavuga ngo banyumvire, gukoresha nabi ijambo umusaraba. Ariko ndagira ngo mbanze mbabwire iki kintu. Ubundi umutwaro mujye mutandukanya n'ikintu cyitwa igishakwe, kandi mugitandukanye n'ikintu cyitwa umusaraba. Kuko umutwaro ni ibinyine bisanzwe dushobora kwikorera bikatuvuna, cyangwa se inshingano zacu za buri munsi zishobora kuturemerera zikatubera umutwaro, cyangwa se umutwaro mu buryo bwumvikana. Ariko uyu mutwaro utandukanye n'igishakwe, kuko igishakwe ni ikintu kikuzaho ukacyemera, ubyanga ubyemera kikakuzaho. Ibi byombi rero umutwaro n'igishakwe bitandukanye n'umusaraba, kuko umusaraba wo ni ikintu wakira ku bushake bwawe, ndetse ubikunze ndetse unabyemeye ukemera ko bikugeraho kugira ngo ubashe kurokora ubuzima bwa benshi. Haleluya. Umusaraba ni ijambo rifite ubusobanuro mu buzima bw'abakristo. Umusaraba iyo usomye Bibiliya iwita ngo ni intsinzi yacu, ni ibendera ryacu. Iyo ubonye ahantu hamanitse umusaraba ku nsengero hose, bisobanura ngo ubu butaka bwamaze gufatwa na Kristo, ahantu Yesu yarahigaruriye. Haleluya. Ariko noneho hari ikintu nibajije, kuki umuntu wapfuyeho uwo ari we wese aba yemera Kristo aba atizera Kristo, kuki ho bashyiraho umusaraba? Kimwe mu gisubizo mfite, yenda hari namwe muzamfasha, nuko kiriya kimenyetso cy'umusaraba bashyira kumva gisobanura ngo dufite ibyiringiro byo kongera kuzabonana n'uyu twabuze, n'uyu twatandukanye. Kuko bumwe mu busobanuro bw'umusaraba ni uko umusaraba ari ibyiringiro. Haleluya. Kera nkiri umwana, ariko kandi kugeza mu myaka 18, iyo twajyaga mu bihe byo kwibuka Pasika, wasangaga jyewe nibereye mu kiriyo. Ndi mu kiriyo, naba ndi mu rusengero kuva ku myaka rwose mike kugeza nko muri 18, naba ndi mu rusengero, indirimbo zose twaririmbaga, ijambo ry'Imana twumvaga, ibintu byose twakoraga, jye nabaga ndi mu kiriyo. Mu kiriyo cyo kuvuga ngo Yesu yarapfuye. Ariko Yesu buriya bamuhoye iki? Kuki Yesu, muntu wakoraga ibintu byiza nka biriya, kuki Yesu bamwishe? Yewe naho nagarukira. Donc mu yandi magambo, niba mubyumva neza, nari umuntu muri jye Yesu yari yarapfuye, byararangiye. Ariko nyuma yaho, haleluya, umunsi umwe umucyo uramurikira, nza kumenya ko muri Pasika bidasobanura gupfa gusa kwa Yesu Kristo, ko ahubwo bisobanura kuzuka. Haleluya. Kunesha. Ijambo kunesha ndagira ngo muryumve cyane. Kunesha kwiki? Kunesha kw'ingoma y'ijuru no kuneshwa kw'ingoma ya Satani. Ingoma y'ijuru iranesha, ingoma ya Satani iraneshwa. Reka mbabwire, na n'uyu munsi ingoma y'ijuru iri hamwe natwe, iratugwanirira kandi izatuneshereza. Ndabizi ko tuzambuka ibi bihe turimo, nubwo ari ibihe bisaba kuba maso no gusenga Imana cyane. Sobanukirwa ko kandi Pasika bisobanura kwitanga, bisobanura
kugarura intama mu rugo. Amen. Numva nanjye ndagarutse, numva nanjye ndongeye mbaye umuntu muzima, numva nanjye Yesu aramurikiye, numva nanjye Yesu araneshereje. Uyu mwanya turi kumwe hano uyu munsi, ndagira ngo mbwire umuntu wese uteze amatwi ngo aho uri mu rugo wicaye, Yesu aranesha, Yesu ashoboye byose. Yesu yaranesheje. Uwo Yesu wanesheje, hari amaraso yamennye y'igiciro cyinshi ku bwanjye no ku bwawe. Ayo maraso aratwoza, ayo maraso aradutunganya, ayo maraso aratumesa, ayo maraso adukuraho ibyari bituruhije, ibyari bituremerereye byose, aduhindura umwe n'Imana. Nicyo cyatumye uyu munsi nifuza ko twongera kugaruka, nubwo tumaze igihe tuvuye mu kuzirikana umunsi wa Pasika, mu kuzirikana kunesha kwa Yesu Kristo. Ndagira ngo twongere dufate umwanya dutekereze ku gaciro k'amaraso ya Yesu Kristo, agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo. Reka mbabaze, ubundi niba mwakurikije ijambo twasomye ngo twacungujwe iki? Twacungujwe amaraso yande ya Yesu Kristo. Amen. Ayo maraso ngo nayo igiciro kingana gute? Nayo igiciro cyinshi. Ese wowe akumariye iki? Icyo gisubizo cyo reke kukimbwira, ahubwo unyemerere ukibwire mu mutima wawe. Ayo maraso y'igiciro cyinshi ya Yesu Kristo icyo akumariye, ukigumane, ugitekerezeho. Nituganira kuri iri jambo uraza kumenya niba koko icyo akumariye ari cyo yagakwiriye kuba akumariye. Ariko mureke nanone ngaruke gato tuvuge ku ijambo ryitwa gucungurwa. Gucungurwa ni ukuvanwa munsi y'ibyari bikuremerereye, bigutsikamiye, bikugoye, ukaza ukabirokoka kubw'imbaraga z'ugucungura, akabigukuramo, akaguha umudendezo. Iyo umuntu amaze kugucungura, uba ufite ubwishingizi ukomora kuri uwo muntu wagucunguye. Uwo muntu wagucunguye aragenda akakubera umwishingizi wawe, akakwishyurira ibintu byose. Haleluya. Akakuruhura. Ari nayo mpamvu muzajya mwumva hari korasi ivuga ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, ngo uyu munsi dusigaye tugenda twere. Nicyo bisobanura, naho bituruka gucungurwa mu maraso y'igiciro cyinshi ya Yesu Kristo. Ngeze kuri rya jambo twasomye hariya havuga ngo ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi. Iyo tuvuze ngo ikintu gifite agaciro kenshi, ntituba dusobanura ko nubwo nabyo bishoboka ko icyo kintu gihenze, ahubwo tubivuga dushingiye ku mumaro icyo kintu gifitiye umubare munini w'abantu. Kuko kuri iyi si muzabona ibintu byinshi bifite agaciro, bifitiye abantu umumaro ariko bidahenze. Muzabona n'ibindi bidafite agaciro kenshi ariko bifitiye abantu umumaro nyamara bihenze. Reka mbaho urugero. Mwari muzi ukuntu umunyu ari ikintu kigirira abantu benshi umumaro, ariko nyamara wareba igiciro cyacyo kikaba kiri hasi cyane, kugeza ubu uragura 400 kandi ushobora gukunguzaho 50 bigakunda. Waba uzi ikibiriti ushobora kukibura ubuzima bwo guteka bugahagarara,
ariko iyo ureba ukuntu kigurishwa amafaranga 30 n'ukuntu kigirira umubare w'abantu benshi agaciro, bikwereka neza ukuntu hari ibintu bifite agaciro, bifitiye abantu umumaro ariko bidahenze, bazamura n'igiciro wakomeza ukabugura. Hakaba hariho n'ibindi bintu bihenze nyamara bidafitiye abantu umumaro. Reka mbaho urugero. Buriya ikintu cyitwa urumogi, biriya bintu byitwa ibiyobyabwenge, ni ibintu bihenda ariko nyamara bitagirira abantu umumaro, bigura amafaranga menshi. Ariko ubwo muri kumva ahantu uri kwerekeza, muri kumva ahantu uri kuganisha. Ndagira ngo uyu munsi musobanukirwe ko agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo gafite umumaro ku bantu bose, ariko nyamara nta n'ikiguzi gasaba, nta n'ikindi gasaba, bisaba gusa kwizera. Haleluya! Ni ikintu gisaba kwizera. Ni wizera urabona amaraso ya Yesu Kristo akuzeho, akoze kubw'igiciro cyinshi ayo maraso afite. Ndagira ngo tugaruke ku ijambo ryo mu Kuva twasomye, ari naho tugiye gusoreza, igice cya 12 ku murongo wa 13. Haravuga ngo ayo maraso ababere ikimenyetso ku mazu murimo. Nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nta cyago kizababaho ngo kibarimbure, ubwo nzatera igihugu cya Egiputa. Imana ibwiriza Mose iby'iri jambo, hari hasigaye icyago kimwe gusa kugira ngo Abisirayeli bave muri Egiputa. Irangije ibwira Mose ngo kuri uyu munsi buri muntu wese abaga umwana w'intama asire amaraso ku nkomanizo z'umuryango, ku ruhamo rw'umuryango. Nanjye ubwo ndaba ndi gutambuka nkaza kubona ayo maraso ku mazu muriho, ntabwo muri buze kuri, nta kibazo kiza kubaho, nta cyago kiza kubatera. Ibi bintu bisobanuye iki? Birasobanura ngo muri iyi minsi ndetse n'ikindi gihe cyose tuzabaho, Uwiteka iyo akubonyeho amaraso ye ntabwo agucira urubanza rubi, ahubwo akwita ukiranutse. Ndababwiza iri jambo kugira ngo buri muntu wese uteze amatwi uyu mwanya afate umwanya yakire kandi azirikane ku gaciro k'amaraso ya Yesu Kristo. Mbese wogejwe na Yesu? Ese watunganijwe n'amaraso? Hari ubwo wumva yarakuhagije amaraso ye? Ese imyambaro yawe irera? Icyo ni ikibazo ukwiriye gusubiza muri uyu mwanya. Wogejwe na Yesu? Watunganijwe n'amaraso? Hari ikibazo ngira ngo tutekerezeho muri uyu mwanya kivuga ngo Umukiza ubwo azagaruka aje mu isi afite ubwiza n'icyubahiro cye, abatari bezwa bazabigenza bate? Hari igisubizo kivuga ngo bazatinya guhinguka imbere ye. Reka mbwire buri muntu wese uteze amatwi ngo uyu munsi turusheho kwakira ndetse no kwezwa n'amaraso ya Yesu Kristo, kugira ngo turusheho kwinjira mu kwezwa kwa nyako, turusheho kwinjira mu mbaraga zo kunesha icyo ari cyo cyose kizabasha guhangana natwe mu buzima bwa Gikristo. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana. Ndagushimiye Mwami Yesu kubw'amaraso yawe y'igiciro cyinshi, turayazirikana kandi turakwinginga kugira ngo muri iyi minsi akomeze kutwoza, akomeze kudutunganya, aturinde gusubira inyuma, aturinde kugwa mu byaha mu gihe kimeze gutya,
aduhe icyerekezo kizima, aduhe kumenya aho tuva n'aho tujya, kugira ngo ubwo uzahagaruka ugahamagara amazina y'abera bose mu gitabo cy'ubugingo, buri umwe wese azumva izina rye maze tugusange. Amahoro abe ku Rwanda no ku isi yose no mu itorero ryawe none n'iteka ryose. Amen.